nkunda kubabwira ngo niba tuva ibyuya ibi byuya turimo gusirimba tuzajya tunakoresha n'imbaraga mu kumva ijambo ry'Imana kugeza aho twakumva ibyuya tugira ibyuya turimo kuganira ijambo ry'Imana bifasha umuntu gukura muri dimensiyo zose ugakura muri dimensiyo zose iyo dukuze mu gice kimwe ugasanga turi abantu bari souple ubushize ndi kubwiriza hari urubyiruko naho zimbwiriza ndababwira ngo urwego tugezemo rwo gusirimba n'Imana iramutse yicaye ahangaha ngire ngo yodushime katubwira ko turi kuri standard nziza yo gusirimba ariko iyo standard nziza turiho yo gusirimba abari nayo standard tubaho mu kumva ijambo ry'Imana sibyo byiza kunda kenera ngo abari baruhumagiye batuze maze tuganire ijambo ry'Imana tuvuge ngo amen twongere kandi haleluya noneho tubivuge tuzamuye ibiganza tuvuge cyane haleluya umumama uvuye gutanga amashimwe yankoze ku mutima mu gitabo cy'izwakozwe n'intumwa ibice bibiri umurongo wa 46 n'umurongo wa 47 bibiri iravuga ngo basangiraga ibyaha ngo bafite umutima ukundana umutima utishama hanyuma rwa rukundo ruba hagati yabo bibiri iravuga ngo umwami Imana ngo akabongerera bakizwa abakizwa bajyaga biyongera ntibazaga bababwiriza umubare w'abakizwa babagaho byabaga bivuye mu rukundo rw'abantu babanaga buri muntu wese abasore bari hano hanze n'abamama n'abandi babuze urukundo bakifuza kujoininga Foursquare atari uko bababwirije bakavuga ngo haba urukundo mureke tujye muri ruya rukundo ruba hariya hantu niba hari ikintu itorero rya Kristo ririmo rirabura muri iki gihe ni urukundo katuganire dusome ijambo ry'Imana abaroma ibice 8 murongo wa 28 n'uwa 29 kitabo cy'abaroma urwandiko Pawulo yandikiye abaroma kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose yifataniriza hamwe kubazanira ibyiza aribo bahamagawe nkuko yabigambiriye murongo wa 29 kuko abo yamenye kera yabatoranije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abe imfura muri bene se benshi amen itangiriro igice cya mbere murongo wa 26 itangiriro igitabo kibanza urupapuro nk'urwa kangahe rwo rwa mbere igice cya mbere umurongo wa 26 turasoma wa 26 n'uwa 27 Imana iravuga iti tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe batware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo afite ishusho y'Imana niko yamuremye umugabo n'umugore niko yabaremye amen tugiye kuganira amagambo nahaye umutwe uvuga ngo urugendo rwo gusana Yesu Kristo urugendo rutujyana kukugira ishusho ya Yesu niko nise ijambo tuganira ntabwo gusana Yesu ari ibintu umuntu aza yakira umunsi umwe ni urugendo umuntu akora rwo kugira ibyo asiga none ugakomeza urugendo ejo ukagira ibindi usiga ugakomeza urugendo ejo ukagira ibindi usiga ariko ibingibi urimo urasiga urimo uragana kugira ngo urebe ko wagira ishusho isa ni ya Yesu Kristo uru rugendo nirwo tugiye kwiga
ndimo kumva mfite amagambo akomeye muze kumfasha dufatikanye hamwe twese gutekereza dukoresha umwuka w'Imana nitumara dukoreshe n'ubwenge bw'Imana Imana ijya kurema umuntu yamuremye afite ishusho yayo ni ku Imana yamuremye Imana iravuga ngo reka tureme umuntu asenatwe iri jambo ndarikunda cyane asenatwe amere katwe uko ni ku Imana yamuremye bine ibintu bine Imana yahaye umuntu imaze kumurema icambere yamuhaye ishusho yayo Imana yahaye umuntu icambere ishusho yayo icakabiri imuhereza presence yayo Imana imaze kurema umuntu yahaye umuntu ishusho yayo imaze kumuhisho yayo icakabiri imuhereza kubaho kwayo icyagatatu imuhereza gusabana nayo icakane imuhereza amahitamo bine kambisubire irema umuntu yamuhaye cyambere gikomeye kirenze ibindi yaravuze ngo tumureme ase agira ishusho yacu twebwe imana ubutatu bw'ubumana imana iravuga ngo tureme uyu muntu ase agira ishusho yacu ni ku imana yamureme imana irema umuntu afite ishusho yayo cyo ni cyambere icyakabiri imuhereza presence yayo aho kubaho ku imana kubaho umuntu aba hari umuntu urimo kumva Ese hari umuntu urimo kumva? Yampaye inka. Hari umuntu urimo kumva? Twozamura amaboko. Tuvuge cyane amina. Imuhereza aho kuba. Kandi aho kuba Imana yahaye umuntu yamuhaye kuba muri presence yayo. Nico Imana yahaye umuntu. Ica gatatu imuha gusabana nayo. Mu byaremwe byose nta kindi Imana yajya gisabana nacu uretse muntu. Ikamanuka ikababwira ngo Adamu na Eva ese mwiriwe mumeze neza icyakane imuhereza umutima uhitamo guhitamo iciza n'ikibi niho umuntu atandukaniye n'ibindi biremwa byose ikintu satani yadukoreye umunsi umuntu akora icyaha yatwambuye ishusho y'Imana yatwambuye image ishusho y'Imana icazanye Yesu niki naho ngiye guhera rero icazanye Yesu niki na mu gitondo nabyutse ndimo gusoma amagambo y'Imana nezerwa n'ingiye nyine nza kugira impungenge zanyu senga Imana ngira Imana ngo ifashe muze kumva Yesu aje kuduhereza ishusho ngo arangize atanga igitambo gikomeye kugira ngo twebwe nitujya kwakira ishusho yayo ntibidusabe igitambo Yesu kugira ngo aduhereze ishusho twatakaje yabikoze atanze igitambo kugira ngo twebwe nitujya kwakira ishusho y'ubumana tuyakire bitadusabye igitambo ni ku Imana yabikoze subiremo ajya kuza byamusabye urugendo rwo gutanga igitambo kandi icyo gitambo cyari igitambo cy'amaraso ye aravuga ngo nzemera kubikora ntanze ikiguzi cy'amaraso yanjye ariko abangaba nibashaka kwambara ishusho y'ubumana bo bazayambara nta kiguzi bibatanze ariko njewe kugira ngo mbahereze ishusho yanjye biransaba ikiguzi abari baracumuye nibo basabwaga ubundi kuzatanga ikiguzi kugira ngo basubirane ishusho iyo bahoranye batarashumura byadusabaga gutanga ikiguzi kugira ngo dusubirane originalite yo kuba abo twahozebo ariko Imana iravuga ngo aba ntabwo bari butanga ikiguzi reka njyewe mbishurira ikiguzi kizatuma basubirane ishusho yanjye bongere kuba abo bahozebo yemera gutanga ikiguzi kugira ngo twebwe nidushaka kwambara ubumana tube abimana bitadusabye ikiguzi icakabire iki kintu kirumvikanye icakabire ntabwo nahoze reka nkore illustration ntoya bereke umugambi w'Imana hanyuma mbereke isi y'iki gihe icyo turimo turaharanira
muze hano wa mwebwe ko muri batatu muze imana ifite umugambi wo kutugira abana b'Imana kuruta uko yifuza kutugira abakozi b'Imana muhagarare ku murongo hano umugambi w'Imana nuko ngukumeze ndabere ku mugambi w'Imana hanyuma mbereke n'ikibazo cy'abakristo muri kigi umugambi w'Imana nuko tuba abana b'Imana tugakora umurimo wa Yesu Kristo tugahabwa iby'Imana ifite kamisubiremo umugambi w'Imana muremure nuko tuba twamara kuba tugakora twamara gukora tugahabwa uku iki uyu uku ni ku Imana yifuza mbere yuko umuntu ahabwa biradusaba step ya mbere ko tubanza kuba muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 12 Bibiliya iravuga ngo abamwemeye bakizera izina rye yabahaye imbaraga zo kuba mwumvishe gukora yabahaye kuba iyo bamaze kuba Yesu ngo aje kuja mu ijuru arababwira ngo uko data yantumye arababwira ngo iyo umuntu amaze kuba biza bimusaba gukora hanyuma yamara gukora akabona guclaiminga duruwaze umwana w'Imana kamisubiremo ngiye kubisubiramo ese turi kumwe twozamura amaboko tuvuge cyane haleluya noneho abakristo b'iki gihe barimo barirengagiza kuba abana b'Imana bakifuza guhabwa iby'Imana ifite dore aho turi naho turimo turabwira Imana ngo wampaye mana wampaye urugendo ko ndaga kubivuga mu zindi ndimi urugendo rwo guhabwa rubanzirizwa n'urugendo rwo kuba no gukora ukabona guhabwa bibanzirizwa to possess kugira ngo mashe guhabwa reka mbabwire impamvu turimo turabwirwa muri iki gihe bakatubwira ngo ni tugire ikiguzi dutanga kugira ngo tugire iby'Imana iduha ni ikibazo cike umwana wawe ntakeneye kuguhereza ikiguzi ngo uzakunde umurage umunsi twabaye abana ntabwo bazatubwira gutanga ibyo dutanga ngo tugire icyo duhabwa kuko tuzaba twahindutse the son and daughter of God iyo tumaze kuba abana bo mu rugo ntituba twongera kuba abakozi dukora nk'abo mu rugo ubutunzi bwo kwa data tubuhabwa iyo muzamuye amaboko ese turi kumwe twovuga ngo ame twovuga tuzamuye ibiganza tuvuge cyane haleluya nuwuhe mugambi w'Imana umuragwa Bibiliya iravuga ngo iyo tumaze kuba abana b'Imana duhinduka abaraganwa na Kristo ntabwo byari gusaba ngo bakubwire cakira mu izina rya Yesu oya ntibikidusaba gucakira iyo twabaye abana b'Imana turabaragwa oya tujya ducakira ikubundi niki tujya ducakira kwa papa ntibinsaba gucakira kuko ndi umuragwa kibinsaba gucakira kwa papa oya nimara kuba kumva ko nabayo nimara kuba umwana abamwemeye bakizera izina rye yabahaye kuba abana b'Imana abo bana b'Imana ntabwo bibasaba none umuntu araza akigera hano agikizwa yamara gukizwa ntaratangira urugendo rwo kuba bagatangira kumubwira ngo cakira ageze hano
bakamubwira ngo rambura amaboko abarakore turabana beza cyane kuko twigishwe kumvira rambura amaboko umuntu akayarambura cakira kandi ubwo dukeneye kubanza kubwirwa ko we have to be the son of God dukeneye kubanza kuba twamara kuba kidukore nk'abakozi ndaje ndigarukeho to be and to do then to have kuba nico kibanza hanyuma twamara kuba duhita dutangira gukora iyo tumaze gukora tuba tubaye bamwe mu bagize ubwami bw'Imana ibyimana nkundi by'Imana kuko ari amahame ce sont des principes hanze y'amahame ntuzakira iby'Imana kuko urwego abantu bazabuririraho ngo basingire iby'Imana rwitwa amahame kuko ari Imana y'amahame ibyayo yabyubakishije amahame kugira ngo ababasha kubisingira bazamuke ku bintu byitwa amahame nuzamuka ku mahame ubashe gusingira ibyayo kuko ari Imana y'amahame yubakishije ibyayo amahame wowe bakakubwira without any principles bakakubwira ngo akira ntahame ihame biradusaba kubanza kuba twamara kuba tugatangira gukora tukaba abakomeza umurimo wa Yesu Kristo twamara tugahabwa iby'Imana iduha kuko twabaye abana b'Imana ni mu yakome abumvishije two kwitaba twovuga ngo ame twokongera kandi haleluya nahoze mbabwira ngo niki Yesu yakoze yatanze ikiguzi kitugira abana b'Imana impamvu yagitanze no kugira ngo hatazabaho guclaiming ngo hagire ngo uvuga ngo ngiyewe ntibyankundiye ikiguzi bisaba ngombe umwana w'Imana ntaco nabonye yadukunze nta kiguzi twe dutanze yaraduha imirimo yakoreye karumari niyo ndirimo yuzuyo yadukunze nta kiguzi twe dutanze kubw'urukundo rwe haleluya imirimo yakoreye karuvari tuzamura amaboko ntange haleluya haleluya yadukunze nta kiguzi twe dutanze imirimo yakore hari ikintu cyankoze ku mutima mu gitondo yavukiye gupfa kugira ngo tuvukire kubaho ubundi nk'itwari dufite ishusho yo kubaho twari turiho ishusho y'urupfu kandi urupfu rw'iteka umwana w'Imana yemera kuvukira gupfa kugira ngo twebwe tuvukire kubaho kamisubiremo rimwe icyo yakoze kugira ngo duhabwe ishusho y'ubumana yo kudapfa we umwana w'Imana yemeye kuvukira gupfa aravuka ngo apfe kugira ngo abazamwizera bavukire kubaho kandi subiremo bwa nyuma siko birandyohera kandi subiremo bwa nyuma iwe utari ufite ugupfa yavukiye gupfa kugira ngo abamwizera bavukire kubaho impamvu yavukiye gupfa kwari ukugira ngo aduhereze ishusho y'ubumana yo kudapfa kuko twari turiho icyaha gituma buri muntu wese avukira gupfa buri muntu wese yaravukiye gupfa ariko umwana w'Imana
aravuga ngo reka mvuke hanyuma nzafe nari imana idakunda abaheburayo nkunda abaheburayo wanditse igitabo cy'abaheburayo yaravuze ngo yemeye gupfa yari imana idafa ngo yemeye gukubitwa nabo yaremye bamugiraho ubushobozi kandi ari imana ishobora byose ngo yemeye kujya hasi y'abamarayika bahoraga bamuramya ngo aravuga ngo ariko reka njye hasi yabo ariko icyo yaza ashaka kwari ukwigarurira ishusho yavukiye gupfa mwene mana kugira ngo mwene muntu avukire kubaho yego yavukiye gupfa umwana w'imana kugira ngo abamwizera bavukire kubaho urupfu nkunda kubivuga urupfu icazanye Yesu kwari kurwica kugira ngo abo rwari ruriho be kongera gupfa ukundi icazanye Yesu ngiye kubabwira ibintu bigera nko muri bitandatu ndankunda kulistinga cyane ibyo Yesu ataje kudukorera ikintu Yesu ataje gukora icambere ntabwo Yesu yaje kuduhindurira akazi ahubwo Yesu yaje guhindura twebwe kandi icyo yaje kuduhindura ngo tubece no kugira ngo duhabwe ishusho yayo ndagisubiramo kimwe mu bintu byazanye Yesu ntabwo yaje guhindura akazi kawe ahubwo yaje guhindura wowe ndagisubiramo bwa nyuma abanyakazi tugiranye n'abingorane kitugiranye ikibazo namwe kubabwira ko Yesu ataje guhindura akazi kawe kandi ari cyo cyakuzanye mu materaniro turi mu kubwira ngo mana akazi kanje mana mpindurira akazi ntabwo Yesu yaje kuguhindurira akazi Yesu yaje guhindura wowe ica kabiri ntabwo Yesu yaje kuguhindura business ahubwo ni wowe business ye kamisubiremo ntabwo imana yaje kuduhindurira za business oya ahubwo ni wowe business yayo yego nitwe business y'imana iyo turimo turasenga tukabwira imana ngo mana binurira mana ni uba wamujyanye muri business itari iye kuko business ye ni wowe kamisubiremo cyane hari isengesho rya Mose nkunda Zaburi ya 90 umurongo wa 13 isengesho rya Mose nkunda cyane Mose yari ari ku musozi arimo gusenga ndarikunda cyane apfukamye ku musozi Mose arimo gusenga noneho igihe arimo gusenga ndarikundiye Zaburi ya 90 Zaburi ya Mose Abisiraheli sinzi ngo bari bamaze imyaka 40 ingahe mu butaya aho yandikiye Zaburi ngo arangize ajye gusenga arasenga abwira Imana ngo Uwiteka we uri hehe ko watinze ngo ese uzaza ryari ngo duhindurire iyi mitima Abisiraheli bari mu butayu bagowe izuba ry'iminsi yose n'inkingi yabayoboraga uzi ko Abisiraheli batagiraga speed uzi ko Abisiraheli batagiraga direction inkingi yadeterminaga direction niyo yadeterminaga aho baca niyo yadeterminaga umuvuduko ni bararushe Mose ngo aje gusenga ntiyabwira Imana ngo mana ngo butayo abwira Imana ngo mana ngo uzaza ryari guhindura imitima y'Abisiraheli mbere yuko dusenga ngo Imana iduhindure za business banza usenga Imana ihindure wowe nimuretse mwanza mukareka mwemuretse ntabwo Imana yaje kuduha akazi kini cha gatatu Imana ntabwo yaje kuduha akazi Imana yaje kuduha ishusho Yesu kamisubiremo ntabwo Kristo yazanywe no kuguheza akazi icazanye Yesu umwana w'Imana yaje kuguhereza ishusho ye abatekereza ku Imana ari Imana yaje gutanga akazi sicyo Imana yaraje ngo iduhereze ishusho yayo icyo cazanye Imana nitumara guhabwa ishusho y'Imana iyi ni inyigisho yokomeza iminsi myinshi nitumara guhabwa ishusho y'Imana duhabwa umurimo w'Imana icyo tuzakiganiraho ubutaha kambabwira icya kane iyo tumaze gukizwa ntituwe mu rugendo rwo gutangira gushaka gusa nawe tuba turi mu rugendo rwo gusubira mu ishusho yacu ya kera
iyo Pawulo yanditse aravuga ngo umuntu wa kera iyo ntabaye mu rugendo rwo gushakisha guhora nshaka gusa nayo mba ndi mu rundi rugendo runsubiza mu gusa n'uwo nahozewe ndagisubiramo iyo muri ubu buzima umaze gukizwa ubuzima bwawe bwo gukizwa bwa misi yose ntube mu rugendo rushaka gusa nayo uburi murasubira mu buzima bwawe we wa kera ibyo ni ihame ico si cy'abantu bigaho ni ihame iyo utabayeho mu buzima bwa gikristo bushaka gusa n'ishusho ya kristo uburi mu buzima urimo burasubira kugusa nkawe ukomoka kwa adam kuko wakomoka kwa yesu kristo babaho mu buzima bugerageza gushaka gusa reka dusome kicanditswe nkunda cyane abakorosayi ibice bitatu umurongo wa 9 ibice bitatu umurongo wa 9 n'uwa 10 mu gitabo cy'abakorosayi Pawulo yandika aya magambo akomeye aravuga ngo ntimukabeshane ubwo mwiyambuye umuntu wa kera n'imirimo ye ngo mukambara umuntu musha ngo uhindurirwa musha kugira ngo agire ishusho isa n'iyamuremye aha mumaze kwiyambura umuntu wa kera mugomba guhora muharanira gusa no kwambara ishusho isa n'iyakuremye urugamba turwana narwo rutuma tutakira ishusho y'Imana ndababwira ibintu bitatu sinzi ibi ngibi narimvuza niba narimbishoje cya kane niba ari cya gatanu nari ngiye gusorezaho ikizagarura Yesu nagaruka azaza gutora ishusho ye Yesu nagaruka abiteze kugaruka kwa Yesu Kristo Yesu azagaruka gutora ishusho ye ego kizagaruka Yesu ntazoza gutora Foursquare kandi Yesu ntazaza gutora abapasiteri azahagarara mu bicu aje gutora ishusho yiwe yego kizazana Yesu Yesu nagaruka kizamuzana azabaje gutora kuri ishusho ye abamwizeye bamwemeye bakizera izina rye bahawe kuba bari umunabe bibiliya yatubwiye mu baroma iravuga ngo yadutoranyije kera ariko ngo idutoranya kugira ngo dushushangwe n'ishusho y'umwana we yadutoranije yaturebye iradutoranya kuva kera ariko icyo gihe kera yadutoranyaga kwari ukugira ngo dushushanywe tugire ishusho y'umwana wayo uwo ntabwo ari ibya none oya si ibya none ni ibyo yatekereje kuva kera kudutoranya ariko umugambi w'uko kudutoranya kugira ngo tugire ishusho y'umwana wayo dukomere imana amasha abantu muri iki gihe barimo baraharanira kuba ba Foursquare abandi bagaharanira kuba simbizi abandi bagaharanira kuba cyakindi witwa cyo icyo guharanira ni kimwe gusa niki nakora ngo ngire ishusho y'umwana w'Imana niki nakora kugira ngo nambare ishusho y'Imana Yesu azagaruka gutora ishusho ye nibiki bijya bituza kwakira ishusho y'Imana muri ubuzi ndababwira ibintu bitatu bijya bibuza umuntu kwakira ishusho y'Imana icyambere gikomeye ni uguhora dutekereza ejo hacu hashize abafilipi ibice bitatu ndagikunda cyane Pawulo yandikira abafilipi ibice bitatu ku murongo wa 12 guhera ku murongo wa 7 yaranditse aravuga ngo nyamara ibyarinda mu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo ngo agere ku murongo wa 12 aravuga ngo suko maze kugihabwa icyo yari mashaka suko maze kugihabwa oya aravuga ngo ariko ndimo ndiruka ese turi kumwe ba turi kumwe twovuga ngo ame icyo ngico nshaka ndimo ndiruka ngo ndebe ko nagifata ndi muri kurusi kiri hariya ariko kugira ngo mase gushingira kiriya cyo gusana Yesu hari ikintu ndimo ndakora nibagirwa ibiri inyuma kagira ngo singire ibiri imbere muri uru rugendo ikintu kimwe kijya kitubuza kwakira ishusho ya Mana niyo tubayeho mu buzima bukubwira ngo dore amazina atatu tugira Imana ikwita izina Satani igira ikwita nawe ugira uko witwa izina rya Satani
aza kwita wewe wejo hashize. Wowe wita izina ryicu rico none. Imana ikakwita izina ryicu zabaca. Barakore. Imana ibahe umugisha. Reka mbisubiremo. Amazina atatu. Satani niwe muntu wa mbere unyita izina ryejo hashize. Pastor Bene ni wunzi mu buzima bumwe. Haranzi twa. Hari inshusho imwe. Iyo ngerageje niyo Satani azanyibutsa. Ni nayo mpamvu azagerageza kukwibutsa amakosa y'ejo. Kuko niryo zina Satani aza kwita. Satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye ashaka kunyihebesha zambira mu ijuru ndebayo umukiza wabihuyeho kera kera ya nuko sisi twavuga ngo ame twabivuga cyane twavuga ngo ame. Satani aba hano aza kuri rikoti ahanyibutsa ngiye wo kukabingo akakwibutsa wowe muri 2020 akaza kubwira waje kuzamura amaboko akakubwira ngo wibagiwe Alex wibagiwe pastor wagira ngo uzamura amaboko. Satani nico kintu kiza gituma kuko ishusho ya mana ibi imbere aho tujya kuko kingiye kuvuga kirakomeye nimba abwira ngo imana ni imana ihinduka murabyumva ndibona ko barokore batobyumva imana ni imana ihinduka ni imana ihinduka mu bwiza ariko ni imana idahinduka mu mahame. Yego ni imana y'amahame adahinduka naho ni imana y'ubwiza buhora buhinduka. Bibiliya iravuga ngo abamarayika baza bakubita hasi ngo bakayireba bayitegereze ngo bakavuga ngo urera we bagafata ibintu byabo byose bafite hasi bamara gukubita hasi ngo bajya kunamuka ngo bayirebe ngo bakayisangana ubundi bwiza bukomeye butandukanye n'ubwo bayise. Ni imana ihora ihinduka mu bwiza abifuza gusa nayo bahora baharanira gusa na bwa bwiza ifite. Niki nakora ngo nse nayo? Noneho Satani akagufata iharya inyuma wewe urimo urareba imbere Satani akakubwira ngo please wibagiwe. Noneho twebwe tuzatwiyita amazina y'ibyo dukora none ndimo kujya ahantu ngasanga abantu bagowe n'amatitre bagowe abantu bari proud y'icyo bitwa none apotre pasteri umuyu icyo twitwa none kira turasaza dusazijwe n'ibyo twitwa none. Ariko ku mana icyo witwa none cabaye expire ego icyo witwa none ku mana cabaye expired kuko imana yo ikwita yo wa potential izi kwita ibikiri muri wowe bitarakora. Nuko memuretse nuko nyine hari umunsi yasanze Gideon arimo arasya ariko ndabikunda nuko nza nishimira kuko ico murimo muranyita none sico ndica imbere y'Imana Imana kiranyita ico ntarabaco. Umunsi umwe Gideon yari yahunze bahunze abamidiyani arimo arasya mwari mwabona abantu barimo gushingana kandi ga ntibabikore ntiyahoza bikorera ahantu heza kuko yari ihishe ngo yari munsi y'igiti arimo arasya Imana ngo imusange kiyamubwira ngo wamusikiwe imwita ikiri muri we kitarakora iramubwira ngo wamunye imbaraga we kandi wirwara. Icyo nico Imana igita abantu twebwe twahwereye ibitugu birenda gusumba umutwe ngo bakwisiki confi evangelist ibitugu bikazamuka bikaza byenda gusumba umutwe kandi icyo cabaye expire cabaye expire gutsindwa ni kabiri mu buzima gutsindwa ni kabiri mu buzima ngiye kurondogora umuntu azatsindwa kabiri mu buzima umuntu atsindwa mu buzima iyo atageze ku cyo yashakaga kugeraho umuntu agatsindwa bwa kabiri iyo hari ico wagezeho ukaba mu buzima bukizengurukamo a great fail in life we fail twice dutsindwa kabiri dutsindwa iyo tutageze ku cyo twashakaga kugeraho tugatsindwa iyo hari ico twagezeho twahagera tukadamarara. Wundi iyo ugeze kuri success
it's an open door. Numuryango ukinguye for the next step. Iyo ugeze kuri success, aba ari umuryango ukinguriye kugira ngo wongere wigire imbere. Ntukanyurwe. Ibyago by'abakristo mu buzima bwa Gikristo ni ukunyurwa n'urwego wagezeho. Nubona urwego wagezeho waranyuzwe. Uzagende naringe oya. Uzagende wicare wiririre kuko ufite ikibazo gikomeye. Ntukabeho mu buzima bwa Gikristo bunyurwa naho wageze. Iyo wanyuzwe na step wagezeho. Living in another vector. Kubaho mu buzima bwizihiza, kubaho mu butsinzi butongera gutekereza imbere. It's a fail. Nugutsindwa. Kuko Imana irimo irimo kukubwira ngo icyo witwa cyo cyabaye expire waharaniye kwitwa kiriya ndimo ndakwita. Reka icyo ngicyo icyo bakwita cyabaye expire. Ndimo ndakwita ikindi. Iryo ni izina ry'ino. Njyewe ndimo ndakwita icyo utarakora. Kimwe mu kintu kijya kituza kwakira ishusho y'Imana ni uguhora dutekereza ejo hacu hashize. Satani ajya tugarurira amateka akakwibutsa wowe w'iwanyu, akakwibutsa wowe ejo hashize, akakwibuka ejo wowe wakiraniwe, akakubwira kubera iyihe mpamvu. Mureke mbabwire iki kintu gikomeye. Ese twakwitaba aba? Yego. Twavuga ngo amina. Amina. Satani ntureba Alex uyu nguyu. Ntabwo Satani yoza ngo amufate mu muhogo ngo ananirwe kuririmba. Oya. Azaturekera kuririmba. Akaturekera gutura, akaturekera kubwiriza, akatwima gusa na Kristo. Satani ni umuhanga. Pastor Kadoni uzi kubivuga neza. Ni umuhanga. Azi ki azi urufunguzo rukomeye rwo kwakira iby'Imana. Azi ariko ukakomeza ukaza guterana, akakureka kuririmba, akareka nzunga agakomeza agacuranga, ariko akakwima kwakira ishusho ya Yesu. Kuko abazi neza ko numara tugarutse kuri ya nshusho, abazi neza ko numara ku mwana w'Imana ugiye gukorera Imana ukakira ubutunzi bw'Imana. Twaheze mu bukene budashira kubera ihe mpamvu, kubera ihe mpamvu umurage w'Imana izawuhereza abameye kuba b'Imana. Amen. Guhora dutekereza ejo hacu hashize ni inzitizi ituza kwakira iby'Imana. Icya kabiri kubatwa n'ibigezweho, kubatwa n'ibya none. Nasomye amagambo yanshimishije cyane, mureke nyabasomere Timoteo, mu gitabo cya Timoteo wa kabiri ibice bine. Timoteo wa kabiri ibice bine umurongo wa cumi uhera ku murongo wa gatandatu. Guhera ku murongo wa gatandatu Paulo yavuze aya magambo meza. Aravuga ngo kuko njyewe maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro, igihe cyo kugenda canje kirageze. Niko yavuze, igihe cyo kugenda canje kirageze. Arababwira ngo narwanye intambara nziza. Yaza yandikira Timoteyo urwandiko rwa nyuma arimo kumusezera, aramubwira ngo njyewe iby'urugendo rwanjye ruraharageze, narwanye intambara nziza, nari nzi ibyo kwizera. Arababwira ngo igisigaye ngo mbikiwe ikamba iryo umukiranutsi, uwo nguwo umukiranutsi utabera azampeza. Aravuga ngo ariko singe njyenyine, ngo n'ababandi bose. No, ngo agere ku murongo kandebe, ageze ku murongo wa cumi na kane, umurongo wa cumi. Aramubwira ngo ntukaze wenyine, kuko yaramubwiye ngo ubanguke cyane uze ahondi. Ariko aramubwira ngo ntuze wenyine, uzashake ruka muzane. Kuko Dema yaransigiriye, yantayeyo. Kandi uzi impamvu yantayeyo, mwumva uko Bibiliya yavuze. Dema yaransigiriye kuko akunze iby'iki gihe cya none. Twari dufatikanyije rwa rugendo, urabizi. Iyo narindi yari yamwandikira urwandiko rwa mbere, amwandikira urwandiko rwa kabiri, aramubwira ngo ubanguke cyane ahondi, kandi nuza ntugasige ruka, uzanzanire na ruka, ntukamusige. Impamvu ni iyihe? Dema yaransigiriye, kandi cyatumye asigira ibigezweho by'iki gihe byaramujanye. Dumukatika Imana. Ibigezweho bya none ba Dema. Dema yaransize, kandi igihe cyo kugenda canje kirageze. Wihute cyane. Ariko Dema wagiye mu bya none by'iki gihe, ibigezweho bya none. Umwera ahantu narindi nahoze mbabwira aya magambo. Ntimureba
mbere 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 bigitangira twandikiranaga abantu kuri email siko bimeze umuntu akohereza undi email iyo email yagiraga abantu bake ngo bute haduka Facebook hajaho nka kimwe cakangahe cabantu hano Facebook ure iraduka abahungu abakobwa tusha kuri Facebook ngo buza hazi kindi kiri special noneho citwa WhatsApp murakizi ba mama muzi WhatsApp aho giteye ubwoba naho zimbabwirije ubundi ngo umugabo iki caduka umugabo ngo wigeze kubwira umugore wiwe ngo aramubwira ngo agiye Kampala kuri WhatsApp cyari kintu yari ta ariko kintu gikomeye eh ngo arateza agiye Kampala ngo agiye kuri WhatsApp toki iraza ngimuzi ko yadutwaye none ejo bundi hadutse kindi murakizi hadutse haza Instagram ngo haza Instagram iva nibi yaravuyeho simbizi haza Snapchat ngo have Snapchat none hariho TikTok nyuma ya TikTok hazaza tibikunda kimwe mu kintu catumye Dema asigira Paul mu rugendo nukwita kubigezweho by'iki gihe ibigezweho byano Dema asiga Paul yitaye kubigezweho byano nta kazi ibintu Dema yagiye hazi ibindi Dema yagiye hazi ibindi Dema yagiye Paul aramubura ibigezweho byano tibikunda ntabwo byo dukundira wofungura ugasanga abantu bakwandikiye kuri WhatsApp ukabasubiza ukaja kuri Facebook ukabasubiza ukaja kuri Instagram ukabasubiza ukaja kuri TikTok ugasubiza ukaja kuri Snapchat ugasubiza ukaja kuri Twitter ugasubiza ukazabona umwanya wo gushaka gusa na Yesu Kristo ye nico chatumye Dema asigira Paul mu rugendo hari umuntu urimo kunyumva kozamura amaboko tuvuga cyane ngo haleluya mureke tugira ibyo tugabanya bigezweho muri iki gihe tugira ibyo tugabanya tugira ibyo dushira ku ruhande turashaka turimo turashaka gusa nawe turi mu rugendo ruharanira kwambara ishusho ya mana ariko ntibizadukundira nitukomeza kuba nka badema ibyaduse bya none abantu bari biteguye kwakira imigisha nimuyakire mu izina rya Yesu sakunda ngo mbabwire amahame yatuma umuntu yakira umugisha mureke tuve kubigezweho bya none iki ni ikibazo gikomeye abantu barimo barahura naco kandi ukagira n'ubu ngubu turimo turavuga nta abantu bari kuri WhatsApp ubu mpagaze hano ndimo ndabwiriza kimona ko mfashije ijambo ry'Imana ndimo kubwiriza hari abantu bari kuri WhatsApp wayiretse reka please waretse bika telefone tugura ibintu ngo tubitunge bwaca bikadutunga tugura ibintu ngo tubitegeke bwaca bikadutegeka uzi ko ubu ngubu telefone isigaye kugenera amasaha yo kuryama nikubwira ngo uraryama saa 8 ukaryama saa 8 kandi uri mu wiki mu ma emoji twatundi turimo turagira gutya ukohereza ka emoji undakohereza kandi mukageza saa 8 za ninjoro emoji wabwira umuntu ngo napfuka amasenge amara amasaha atatu agatangira kwayura ariko wamubwira ngo ngaho najye kuri telefone niki tuvuga telefone kakubwira ngo saa 8 urasigeza wicaye ukayibwira ngo yego niwe chef yego ndayigeze urabyuka saa 11 yego Dema mwuka wa Dema ibigezweho by'iki byano mwuka wa Dema utuma tutakira ishusho ya Kristo muri Youth Connection ni igiteranye tuzatugira ngaruka mwaka kizagaruka hano hari umugabo wigeze kutwigisha pastor wa Zion Temple yo ku Gisozi umugabo witwa Flori yaratubwiye ngo abakozi bakora telefone aba bantu bakora telefone bayikorana ubuhanga bukomeye abakora telefone saba bize technique na bize psychology abantu bize psychology baba mu nganda zikora telefone
bakaba baragenye urumuri rwa telefone ico rwokorera amaso y'umuntu ngo aburi bitotsi wafungura gucya telefone bakaba urumuri rwayo hari ukuntu babyize babize niruhura n'amaso yawe amaso yawe arakamukamwe bitotsi ariko nufata bibiliya ngo ugiye gusoma bibiliya wa mugabo ngo yahoza abwira abana ngo yabuze bitotsi niba muzanire bibiliya watora bibiliya umuntu yatora bibiliya kujya gusoma agatangira kwayo ese musakuje kubera mu byumvise bigenze gute yaba byari gukunda twese ngo tubwire imana ngo idukureho umwuka wa dema umwuka w'ibigezweho muri iki gihe umuririmbyi arava kuririmba hano akicika hano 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 akicika hano akamanuka yanezerewe gisirimba casaza akicika hano kwicara gusa nta kindi ni telefone yanezerewe ibyo yako birava ibyo yakarabita muri telefone mutekereza urwego tugezeho mutekereza urwego tugezeho haricara ntarihanagura n'ibyuye kera ari muri telefone ntimubizi ko dukundana joyasi simba kunda ndabakunda ariko ntimworeka ngo tuvive umunezero tuvanye ku gatuti nimba mvuye hano mbanze nkore meditation yari zari mvuyemo ugiye kuri telefone koma bigenze gute twa Dawidi yagiraga amagrupu atatu yagiraga Azaf na Hemani na Edutuni nizo zari grupe zitatu za Dawidi yagiraga abanaziri akagira Joyasi akagira nabandi Bene na Chance Ministry zari grupe zitatu za Dawidi iyo baririmbaga tuzamura amaboko haleluya asifiwe Yesu ngo bageze baririmba umunsi umwe ngo barazamutse umunsi bazamuka n'isanduku ry'isezerano ngo bazamukanye isanduku ry'isezerano iya magurupe y'atatu y'abaririmbyi ngo azamuka bamwe bagira kuko bagaza bacuranga abandi bakagira uko baza bacuranga abandi nabo ngo bakabikiriza bakagenda ngo barazamura barimo bararirimba azafika aririmba Hemani ikabakira Edutuni nayo ikabakira ngo bararirimba uko bazamura isanduku ry'isezerano ngo bageze mu rusengero ngo ubwiza bw'Imana buramanuka bibiliya yarambwiye ngo ubwiza bw'Imana bwaramanutse ngo bumanuka nk'igicu abantu babureba igihe ukiramanuka c'ubwiza bw'Imana gitwikira hera hahera abatambyi umwotsi uraza abatambyi ngo bagombaga kuzamuka ngo bajye gukora umurimo wabo biranga kuko ngo wari umeze nk'igicu kitamenywa cari igicu batabasha gufrontinga ubwiza bw'Imana bwamanutse abaririmbyi baririmbye Hemani kazamura Edutuni nayo kazamura Azafu nayo kabakira ngo bararirimba ubwiza bw'Imana bumanuka bumeze nk'uko igicu none comment ça va pour aujourd'hui bimeze gute uyu munsi ibigezweho by'iki gihe ntibirimo kudukundira ku bwiza bw'Imana bumanuka ntibikunda ngiye kwigisha se kuramya no guhimbaza tubona kuri abaririmbyi bazatubwira ngo niduhaguruke ni intege nke zabo jyewe nikonza mvuga ni intege nke zabo ahamanutse ubwiza bw'Imana ntuzubwira abantu guhaguruka oya nza ndambirwa nuko nshika ngo ndambike ibitabo mpaguruke kurampagurutsa gute oya nimutuma nuri ubwiza bw'Imana butuma ndeka ibyo narindimo nimutuma nurira imana mureke kuduhagurutsa mumanura ubwiza bw'Imana mwe muretse kuduhagurutsa nimutureke nidusanga ikirere cyatse ubwiza bw'Imana bwamanutse tuzantegeka guhaguruka hoya Isiraheli yose tuvuge ngo ame twongere kandi haleluya Isiraheli yose ngo yarahagurutse ntabwo bigeze babwira Isiraheli ngo nibahaguruke Isiraheli yose ngo irahaguruke mwikavuga ngo nimushime Uwiteka ngo kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose ariko mana we umwuka wa demanutse ndwe mu izina rya Yesu ibigezweho by'iki gihe byatumye tutakira ubwiza bw'Imana banze ureke witonde ubibwire ngo ntibigutegeke ugire imbaraga kubyo utegeka
cya gatatu sinzi umwanya sigaranye ukungana cya gatatu ndababwira ibindi bitatu hanyuma nsoze cya gatatu kiza gituma tutakira ubwiza bw'Imana cya gatatu ni ukutemera gutsindwa kutemera gutsindwa abakristo muri iki gihe bazamuye amajosi uramubwira akakubwira ngo wambonye akakwemeza uburyo ki ibyo urimo uramubwira kutemera gutsindwa ubundi ubukristo si ugutsinda ubukristo ni ugutsindwa ubukristo si ukuburana ngo utsindwe ubukristo ni ukuburana ugatsindwa ubukristo ni ukurengana ese bivuze gutuko ni ukurengana yesu yarababwiye ngo ubwo bandenganyije ko muratekereza ko mwebwe bazabareka oyoye ariko ubu ngubu ntitukicemera gutsindwa iyo ndimo ndasoma ibyirato bya Pahoro ye twozamura amaboko tuvuge cyane ngo haleluya muzosome mu Bakorinto Pahoro arimo arandika ibyirato bye Pahoro yagaza yirata ngo inshuro ngo bato yabamenye ngo bakajya imuhenge nivyo byirato akirata ngo bakora bamukubise 38 akababwira ngo ndibuka inshuro nahagaze imbere ndimo ndaburana ngo baka yirataga inkoni akirata imbeho akirata kurenganywa nivyo byari byirato bye akababwira ngo niba hari umuntu urusha abandi kwirata ngo ni ngiye wa mbere ngo ni mureke mbirateho niko biriya yabyise ikababwira ngo ni mureke mbirateho niki turimo kwirata iki kurengana kwacu batuziza Kristo nibyirato byacu giye gutinda ndasoreza kuri ibi bintu bitatu iyo turimo turarwana n'uru rugamba satana duteza ubwoko butatu bw'ibyaha aribwo bukubiyemo ibyaha byose isikora bukubiye mu bwoko butatu aribwo bwoko satana azateza abantu ngo batakire ishusho ya mana Yohana wa mbere mu gitabo cya Yohana wa mbere ndi kwihuta cyane mu gitabo cya Yohana wa mbere ibice 2:16 haravuga ngo kuko ikiri mu isi cyose ari irari ry'umubiri ari irari ry'amaso cyangwa kwibona ku byo bubugingo ni bitatu ubwoko bw'ibyaha butatu satana azateza abantu ngo ntibahabwe ishusho ya mana bitatu icambere ni irari ry'umubiri ye alo tuvuge ngo amen niki umuntu azakora ngo atsinde irari ry'umubiri iyo satana aduteye irari ry'umubiri kuko turimo turashaka solution ituma dutsinda iki ngiki satana duteza ngo twe kwakira ishusho ya mana irari ry'umubiri turitsindisha iki kuko nicyo kintu gikomeye satana aza gutsikamiza irari ry'umubiri icyanditswe abakorinto ba mbere 9:27 Pawulo arandika arababwira ngo ahubwo mbabaza umubiri wanjye nka ukoresha iby'uburetwa ngo ahari maze kubwiriza abandi nanjye ntaza kwibona ariko umubiri wanjye ndawukoresha iby'uburetwa mureke mbabwize ukuri igihe uzotegereza umubiri wawe uri comfortable ngo ujye kujya gusenga ntibizakunda dusenga umubiri utawushaka tukawukoresha iby'uburetwa ukawujyana gusenga utabishaka ukiyiriza wumva ushaka ibiryo batetse ibiryo byiza uzi ko umuntu azatekereza kwiyiriza ejo agasonza none watekereza ko ejo utazarya ugatangira kumva inzara none kubera iki umubiri wanjye ndawukoresha iby'uburetwa senga ntabishaka mfite umunaniro mwinshi nkajya mfite inzara nyinshi nkongera nkiyiriza muzi gihe nyacu cyo gusenga ni igihe urushe cyane wari musenga nubona urapfukamye warushe cyane no gusenga ukaruha cyane uzoba ugeze mu gihe nyacu cyo gusenga igihe nyacu cyo gusenga ni igihe urushe cyane urimo urasenga uba ugeze mu gihe nyacu cyo gusenga reka mbisubiremo nubona wasenze urananiwe maze kuruha uzoba ugeze mu gihe cyiza cyo gutangira gusenga kuko dukoresha umubiri wacu iby'uburetwa kugira ngo ahari
utatuzanira irari ry'umubiri rigatuma tudasanayo. Irari ry'umubiri rimarwa na nyiri mubiri kukoresha iby'uburetwa. So ushize hano nawe mbabwira narababwiye niba hari igihe kigoye gusenga ni igihe Imana yagushubije. Petit frère Kimas, niba hari igihe kigoye ni igihe uri muri Australia. Uzi ubuzima wowe wayemo hari i Burundi byonyine byagutegekaga gusenga. Biratubwiye ngo igihe cyo kuba maso ni igihe Imana yagushubije. Kuko igihe uri mu bibazo, ibibazo ubwabyo bikugira maso. Ariko igihe nyacyo cyo kuba maso ni igihe Imana yagushubije. Imana yagusubije gutya. Skyre nawe n'abandi bicaye mu rugo. Kibasumba akazana imbuto n'ibindi mukicara mu rugo. Ngo urahagurukana ibyo ngibyo iyo mpisho yizane hano. Impossible. Ariko niba hari ikintu coroshe nukuja gusenga n'inzara. Ariko niba hari ikintu gikomeye nukujya gusenga n'impisho. Biragoye. Mbasubiriremo ngo biragoye. Washatse wa wundi washatse muwawe harimo canal box hakabamo canal please. Niyo mvuga canal box niyo yiyongiyo kurareba Champions League wamara ugasiga maniyo igiye gukina ndabahungu ndabarahiye ntibikunda. Birasaba umubiri wawe kukoresha iby'uburetwa. Iyi mvugo ndimo ndavuga hari abantu batarimo kuyumva ariko hari abandi barimo kuyumva cyane. Birasaba umubiri wacu kuwima bya bindi ukunda. Paul aravuga ngo nkukoza iby'uburetwa ndawubabaza kugira ngo nkunde ngere kuri cya kindi nshaka. Umubiri wanjye ndawubabaza iyo utabishaka nibwo ngenda. Icya kabiri ni irari ry'amaso. Ni gute tuzatunesha irari ry'amaso? Yobu ibice bitatu murongo wa mbere. Ni gute tuzatunesha irari ry'amaso? Tuzatunesha irari ry'amaso iyo dukoranye nayo amasezerano. Iyo baravuga ngo nakoranye n'amaso yanjye amasezerano, twaricaye n'amaso yanjye ndayabwira ngo w'amaso we nanjye ndi hano. Uri amaso nanjye ndi hano. None njye nawe dukorana amasezerano. Nituvuge ngo ame. Dukorane we maso yanjye dukorana amasezerano. Hari ibintu ntazakwemerera w'amaso. Irari ry'amaso. Nusoma mu gitabo cy'Itangiriro ibice bitatu murongo wa 15. Umunsi inzoka yashutse Eve ngo yamuhendahendesheje irari ry'amaso. Ngo iramubwira ngo niwitegereze iriya mbuto ngo urebe ukuntu ari nziza. Eva ngo ayirebe ngo abona koko ni nziza. Niho biza bihera. Abacumuye benshi bacumuye barimo baragendera ku irari ry'amaso. Amaso yareba akavuga ngo igitangaza kirabaye. Muzamubwira ngo Dawidi hari ikintu cyatumye acumura irari ry'amaso. Ninde wakorana amasezerano n'amaso ye? Akabwira amaso ye akayibwira nk'uko Yobu yavuze, arayabwira ngo w'amaso yanjye we nakoranye nawe amasezerano ngo sinzabasa kwifuza, sinzifuza umugore, sinzifuza umukobwa, kuko amaso yanjye nakoranye nayo amasezerano. Ubwira amaso yawe uyategeke, kuko nicyo kikubuza kwakirisha Yesu Kristo. Nam irari ry'amaso. Icya gatatu ni ukwirata ku by'iki gihe. Icyo cya gatatu kiza gituma Satani aza duteza icyaha cya gatatu, kwirata mu by'iki gihe. Iyo umuntu amaze kugera ku kantu runaka, ubwirasi bukamufata. Ariko Paul arandika ngo nize guhaga, nize no gusonza. Kunyurwa n'ibyo ufite nicyo cyonyine kizagufasha kugira ngo tubashe gutsinda. Kunyurwa n'ibyo ufite. Ibyo twarimo turavugana ni urugendo rutugeza kugusa na Yesu Kristo. Hari umuntu uri hano utarakizwa, umuntu uri hano utaraha Kristo ubuzima bwe. Turimo turavuga ngo gusa na Kristo n'abantu bamaze gukizwa, ariko ushobora kuba wowe utarakizwa ukaba wicaye ahantu. Niba utarakizwa ngo ino tugusengera Imana,
niba uri hano utarakizwa utaraha Kristo ubuzima bwawe ngwino tugusengera Imana urahari umuntu utaraha Kristo ubuzima bwe yaba ari hano ngo nawe ubuzima bwe abohereze Kristo urahari utarakizwa ngo tugusengere tugiye gusenga Imana nashoje tugiye gusenga Imana birashoboka ko ubuzima bwawe hari ahantu bwari buri hari aho ufite intege nkeye muri urugendo rwo gusa na Yesu Kristo sinzi icakunaniye haguruka dusengane Imana ufite icakunaniye ufite umwuka wakunaniye abafite umwuka wa dema abandi bafite ibindi ariko niba hari ufite icakunaniye haguruka dusengane Imana sinkubwira ngo uze hano haguruka twinginga Imana tuyibwire ngo byarananiye byarananiye kugera ku rwego rwo kwakira ishusho ya Yesu Kristo turatsinzwe tuvuga iki mano rinye abazi turatsinzwe tuvuga iki mano turatsinzwe tuvuga iki mano yeah yishizeho ibya washoboraga kutabyita narimbuka nta nicyo byari ku ariko shimwa mwami Yesu shimwa mwami Yesu kuguru nuhe ni washo ye gusenga imana kugira imana ngo hari byari binsikamiye ariko ndasaba imbaraga zawe zitsikamira tubwira imana iduhe imbaraga zitsikamira ibidutsikamiye bituma tutakira ishusho ya mana mwami Yesu mana y'imbaraga haleluya Yesu uyu mugoroba turasenze mu izina rya Yesu w'imbaraga mu izina rya Yesu w'imbaraga mu izina rya Yesu w'imbaraga imbaraga z'imana zibasha gutsikamira ibidutsikamiye bigatuma tudasa n'ishusho yiyaturemye imbaraga z'imana zatsikamiye urubyiruko imbaraga z'imana zatsikamiye abamama n'abapapa eni ya sove la gare de nibari akorme de skanse la gare jibre de la forme impliqué de sa filangona ya zabe w'Imana imbaraga z'Imana imbaraga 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 z'Imana imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana zitukiza imbaraga z'Imana zitubohora abantu nibabohoke mu ngoyi mu izina rya Yesu imbaraga ingoyi satani yadushizeho nizibohoke mu izina rya Yesu tujye mu rugendo rwo gusana Kristo turabahora ingoyi za tekinoloji turabahora ingoyi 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 Mana uri imbaraga Yesu mwana w'Ima Yesu mwana w'Ima Yesu mwana w'Ima turacyakwinginga ma uyu mugoroba imbaraga zawe zitsikamire cyane imbaraga zawe zitsinde cyane imbaraga zawe zitubohore cyane imbaraga zawe nyinshi cyane ni wowe twiringiye Mana tuguhaye icubahiro tugukomeye amashi menshi mu izina rya Yesu